Mbega amahano, mbega kwisuzuguza, mbega inkuru mbi cyane ibereye hano mu karere ka Rwamagana ikozwe n'uyu muyobozi, n'ukuri birababaje, n'ukuri biteye agahinda. Mbese ni iki kibereye muri kano karere ka Rwamagana? Mbese uyu muyobozi yaba ari nde? Mbese uyu muyobozi we yaba yakoze iki? Byinshi rero urimo uragenda wibaza nibyo tuje kugenda tubasobanurira mu makuru yacu y'uyu munsi. Reka rero twihuse dutangire n'iyi nkuru yacu, aho wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nzige Niyomwungeri Richard yanditse ibaruwa asezera mu kazi nyuma yo gufatirwa mu kabari yasinze agacamirana n'abo mu nzego z'umutekano. Ni inkuru irimo iragenda igarukwaho n'abantu benshi cyane, ni inkuru abantu benshi cyane barimo baragenda bahererekana, kumva ngo umuntu w'umuyobozi yafatiwe mu kabari yasinze noneho agateza umutekano muke muri ako kabari, ati ariwe wakabereye intangarugero abaturage, ati rwose uwo muyobozi yisuzuguje ku rwego rwo hejuru. Rero ngo uyu muyobozi yumvise ko atagomeza kuba muri icyo gisebo, noneho aza kwandika ibaruwa asezera mu ntangiriro z'iki cyumweru, nuko amakuru agera mu itangazamakuru abivuga. Nyuma rero yo kugaragara yasinze akanashwana n'abo mu nzego z'umutekano bari bamusanze mu kabari, nibwo rero yanditse iyo baruwa isezera. Iyi nkuru rero kandi kugira ngo yemezwe, twabajije umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonyumuvunyi Rajabu, maze yemerera itangazamakuru mu magambo ye avuga ko uyu muyobozi yasezeye mu kazi, ariko yirinda kugira ibindi byinshi avuga. Yagize ati yego koko yasezeye, kandi ndumva ari ibisanzwe gusezera mu kazi. Uyu muyobozi w'akarere ka Rwamagana kandi umunyamakuru yakomeje amubaza niba koko uyu muyobozi icyatumye asezera, maze avuga ko impamvu yanditse zitajya hanze kuko binyuranyije n'amategeko agenga umurimo, ngo kereka ari we ubyitangaje. Ati gusa ibyo yatwandikiye ngo ni impamvu zo kuba hafi y'umuryango we no kuwitaho. Amakuru yizewe agera mu itangazamakuru avuga ko mu mpera z'icyumweru gishize uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nzige yafatiwe mu kabari yasinze, aza no kugirana ubwumvikane buke n'abo mu nzego z'umutekano. Waduhaye amakuru yagize ati ku wa gatandatu nijoro inzego z'umutekano zagiye gufunga akabari we yari ari kunywera mu kandi byegeranye yasinze, nuko arasohoka aserera n'abo bashinzwe umutekano, maze abaturage barahurura, kandi yari akwiriye kuba intangarugero nk'umuyobozi wayoboraga muri uwo murenge. Uyu muyobozi kandi ngo yakuwe aho nta nkuru kuko yari yasinze mu buryo bugaragarira buri muturage wese wari uri aho ngaho. Rero murumva ko uyu muyobozi yakoze amahano, kandi twaramufataga nk'icyitegererezo rwose. Ati n'abandi bayobozi bose baba bafite imico nk'iyo, ati nta muntu utanywa inzoga ariko tunywe mu rugero, nk'uko na polisi y'u Rwanda ihora ibitugira inama. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa kandi yari amaze igihe kinini mu nzego z'ibanze, aho yabanje kuba umuyobozi ushinzwe imiyoborere myiza mu karere, ahava ajya kuba umunyamabanga nshingwabikorwa mu mirenge igiye itandukanye igize kano karere ka Rwamagana. Iyi nkuru rero ikimara kujya hanze, abaturage benshi bayisamiye hejuru, batangira kwandika ubutumwa bwinshi cyane bwerekeranye n'iyi nkuru, bose bagaruka kuri uyu munyamabanga nshingwabikorwa nyine wagaragaye muri ako kabari yanyweye agacupa nako kakamukoresha ibintu bidakorwa. Hari nk'umuturage nawe wagize ati n'ukuri njyewe
nta muntu utanywa inzoga pe, ariko uyu muyobozi yari yasinze, natwe twarabibonye nk'abaturage tugira agahinda, turavuga ati ese umuyobozi koko yagakwiye kunywa inzoga ku rwego rwo hejuru bukagera hariya byabaye kuri uyu muturage? Oya rwose, hano yarengereye. Hari n'undi nawe wagize ati uyu muyobozi rwose yisuzuguje imbere y'abaturage, ati nanjye yaba ndi we nanjye nari gusezera, kuko nyine nta muturage ari kuzongera kubwira ngo amwumve, kuko nawe bari bamwiboneye anywa agacupa, noneho akakanywa kakamukoresha ibidakorwa. Ari nk'undi nawe wagize ati igitumye asezera wasanga ari ikimwaro, nyuma y'uko nyine iyi nkuru yagiye icicikana cyane muri kano karere kacu ka Rwamagana. Ati kumva umuyobozi yanyweye agacupa ni ibintu bidasanzwe, noneho yakanywa kakamukoresha ibidakorwa. N'ibitekerezo byinshi rero abaturage bagiye batanga. Reka rero twebwe dusoreze hano n'aya makuru yacu twabateguriye uyu munsi. Niba ari ubwa mbere dusuye, nyarukira munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, ukandeho n'akazogera kaza nako ntugasige, nako ugakandeho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa umunsi ku munsi. Imana ikomeze ibane namwe.